Eka tukubika machupa. Tukweguri nyandiko. Hello, mumeze neza ndi muri Zuli Salon. Murabona ko bankoreye imisatsi, bankoreye makeup, ndasa neza. Izina rye riri mu mazina z'imbere cyane mu banyarwanda kazi b'ibyamamare ndetse bakundwa n'abatari bake. Ubwiza budasanzwe n'imiterere ye nabyo biri mu bihuruza imbaga bigatuma ahorana igikundiro. Uwo mvuga ni Miss Uwase Muyango Claudine. Iyi titre ya Miss yayikuye mu irushanwa rya Miss Rwanda 2019 aho yegukanye ikamba rya Nyampinga uberwa n'amafoto Miss Photogenic. Nawe utiraje Nyanza urabibona ko amafoto amubera koko. Uretse ko atari n'amafoto gusa ahubwo n'amashusho muri rusange aramubera. Ni umugore wa Kimenyi Yves, umuzamu ukomeye w'ikipe ya Kiyovu Sport n'ikipe y'igihugu Amavubi ndetse n'umuryango wishimye bona umuhungu wabo. Ni umugore w'umunyabirori ndetse iyo yizihiwe arizihirwa koko kabibona ndetse akiziza n'abandi. Uyu mugore ni icyamamare ubwe kuko ni umunyamakuru akabasha cyane ibyo kubyina ndetse ajya na hosting ibitaramo bitandukanye. Byose rero kongeraho kuba nanone ari umugore w'umugabo nawe w'icyamamare nka Kimenyi Yves bituma ari umwe mu bakurikirwa cyane ku mbuga nkoranyambaga aho kugeza ubu kuri Instagram ye akurikirwa n'abasaga 382,000 byose. Kwamamara no gukurikirwa cyane bituma amakampani uruhura mu rwanira mu kumwakazi ko kwiyamamariza ibikorwa byabo ibintu bimwinjiriza gatubutse. Muyango ni byinshi yakunze kuvugwaho birimo gutanga ruswa y'igitsina muri Miss Rwanda, iby'uko ari umukobwa ashatse kumutwarira umugabo n'ibindi byinshi. Ibyo byose byatumye nanjye nitamo kubategurira icyegeranyo cyihariye kuri uyu mudamu aho uri bwumviremo byinshi utari umuziho, yaba ku buzima bwe bwite, umuryango we ndetse n'inkuru zagiye zimuvugwaho. Guha ikaze kuri Rwanda Today, nitwa Oscar Dushime. Ikaze nanone mu kiganiro cyacu kandi cyanyu. Turi kuganira kuri Miss Uwase Muyango Claudine. Muyango ni umwe mu bakobwa bahataniye ikamba rya Nyampinga w'u Rwanda mu mwaka 2019, akaba yaravuzwe mu nkuru nyinshi zirimo kuba yaritabiriye Miss Rwanda nyamara atararangije amashuri yisumbuye, kuba yararyamanaga n'abateguraga iri rushanwa ngo bamufashe n'ibindi. Nyuma y'iminsi avuye muri Miss Rwanda aho yanakuye ikamba rya Miss Photogenic, Muyango yongeye kuvugwa cyane ubwo byamenyekanaga ko akundana na Kimenyi Yves wari umunyezamu wa Rayon Sport. Ubu akaba ari umuzamu wa Kiyovu n'ikipe y'igihugu Amavubi, ariko kandi yanakinye ya APRFC. Ariko mbere y'uko nkomeza, reka mbanze nkubwire amavu n'amavuko ye n'uburyo yinjiye muri Miss Rwanda kuko niyo yatumye tumumenya. Miss Muyango Claudine ni umudamu w'imyaka 25 kuko yavutse mu 1998, akaba yaravukiye mu karere ka Huye aho yize amashuri abanza ku Itaba akomereza icyiciro cya mbere cyayisumbuye muri Saint Bernadette i Save. Nyuma yaho yaje kwiga Hege muri Kagarama Secondary School ari naho yarangirije ayisumbuye. Mu kiganiro yagiranye n'umunyamakuru wa Igihe Nsengiyumva Eni mu ntangiriro za 2020 yamuhishuriye byinshi byamuvuzweho ubwo yari muri Miss Rwanda birimo gutanga ruswa y'igitsina ndetse amuhishurira ubundi buzima bwe muri rusange ukabayeho uko yahuye na Kimenyi n'ibindi. Reka duhere ku rugendo rwe muri Miss Rwanda. Uyu mudamu yavuze ko kujya kwiyamamaza muri Miss Rwanda atari ibintu yakuranye kuko ngo mu gukura kwe yari yitereye nk'abahungu. Ati, nakuze neye nk'abahungu, ntabwo byamaga icyizere ko ntazajya kwiyamamaza. Muyango avuga ko yarananutse cyane nyuma yabyibuha noneho bikarenga. Yavuze ko yatangiye gutera nk'abakobwa agize mu gatandatu w'amashuri yisumbuye, hari nabwo yatangiye kumva yazitabira Miss Rwanda. Yagiye muri Miss Rwanda nta cyizere yifitiye, icyakora ku bw'amahirwe abona aratsinze akomeza mu ijonjora kugeza ubwo yinjiye mu bakobwa 20 bagiye mu mwiherero. Gusa ariko umwiherero Muyango ntago yorohewe na gato. Ubwo bari mu mwiherero nibwo hadutse amakuru yavugaga ko uyu mukobwa afitanye umubano wihariye na bamwe mu bateguraga irushanwa ndetse ngo ari nabo bamufashije kwitabira nyamara atararangije amashuri yisumbuye. Iki gihe byavugaga ko yari asanzwe acuditse bya hafi na Rutaganda Joel wari uhagarariye itangazamakuru muri Miss Rwanda, ndetse bikavuga ko uyu ari wamusunikaga kugeza ubwo yamwinjije mu irushanwa adafite ibyangombwa byuzuye. Muyango yakanye ibyo kuba yaba yaritabiriye Miss Rwanda atarize amashuri yisumbuye, aho yagize ati, umwe mu bantu babanaga natwe witwa Damor yanshyize ku ruhande afite amatsiko yo kumenya. Ndabyibuka icyo gihe yarambajije ati, warize? Mubwira ko nize, ambaza niba mfite indangamanota ndamwemerera, ansaba ko nahamagara mu rugo bakazinzanira
azibonye ambwira ko nagomba kuzita ku magambo nzumva ariko niyamushurira ikibazo gihari. Hanyuma se ibyo kuryamana na Rutaganda warushinze utangaza makuru muri Miss Rwanda byo byaje bite? Muyango yakomeje avuga ko ubwo basezeraga umukobwa wa mbere byabaye ngombwa ko bamusubiza telefone maze mu gihe bari kumwe akajya ku mbuga nkoranyambaga. Yagize ati urumva iyo bagusezeraga baguhaga telefone, sinzi ukuntu umwana yagiye kuri Instagram ahita azarambwira ngo uziko ari wowe ugezweho. Aranyereka nkibibona nahise nikura mu irushanwa, numvaga kubwa ni mbitahiwe gusezererwa. Ku mubano we na Rutaganda, Muyango yavuze ko bari baziranye ariko batakundanaga. Ati Rutaganda sinjye gusa wari umuzi, niwe wavugaga ngo iyi kipe irajya muri iyi radiyo cyangwa iyi ngiyi, yadufataga kimwe twese. Sinabeshya ngo sinari muzi, twari tuziranye na mbere y'irushanwa ariko nta rukundo rwari rurimo hagati yanjye nawe, nta cyari kibyihisha inyuma. Sinzi aho ibyavuzwe byavuye, sinasohokanaga nawe nta nubwo twapostinganaga, sinzi ababivuze aho babikuye. Ushobora kumva ibi byose byamuvugwagaho icyo gihe ukibaza uti ababyeyi be cyangwa se abandi bo mu muryango we bo babyakiraga gute? Muyango yavuze ko mu rugo bamwumvaga ntibabigire ikibazo, bakabifata nk'inkuru mpimbano zamuvugwagaho. Ati none se umuntu yavuga ngo ntabwo nize amanota yarasohotse mfite amanota meza, urumva mu rugo babyemera? Aho nigaga nari umuyobozi w'abakobwa, none se ubwo nari kuba nitwara nabi nk'uko babivugaga ku ishuri bakangira umuyobozi? Ababyeyi banjye nta kintu na kimwe cyo ku mbuga nkoranyambaga bizera, n'uyu munsi cyakwandikwa ntibagiha agaciro, ntabwo bigeze bandakarira, nacyo cyonyine nshimira Imana. Reka noneho twinjire mu rukundo rwa Muyango na Kimenyi. Ubu tuvugana Muyango Claudine ni umudamu cyangwa se umugore wa Kimenyi Yves, umunyezamu wa Kiyovu Sport n'ikipe y'igihugu Amavubi. Aba bombi bafitanye umwana umwe w'umuhungu bise Kimenyi Nigel Yanis, bibarutse mu mwaka 2021. Muyango avuga ko bwa mbere amenya Kimenyi hari igihe hajyaga hanze amashusho ye yambaye ubusa, ibintu byatumye muri iyo minsi ajya kureba umupira wa Rayon Sport na APR ngo yirebere n'amaso uwo musore wavugwaga cyane. Nubwo yirinze kugaruka ku kuntu batangiye kuvugana cyangwa guhura mu minsi ya mbere, yavuze ko nyuma batangiye kujya bavugana kuri telefone bisanzwe nk'inshuti ariko nta rukundo rurimo. Uko bagiye baba inshuti baje kujya bahamagarana bakibukiranya gusenga saa 9 z'ijoro, ari na cyane navuga ko cyabahuje. Ati simvuga uhamagaye undi bwa mbere, gusa twavuganaga ibintu bisanzwe, twakundaga kuvugana saa 9 z'ijoro tugiye gusenga, hagati mu munsi twavuganaga gake ariko akabazi ko izo saha tubyuka tugasenga buri munsi, tuba inshuti zisanzwe tutarabonana. Twari inshuti nta kindi cyari kibyihisha inyuma, duhura bwa mbere yanyuze ahantu nari mu birori by'isabukuru aje kundamutsa ntiyamara umunota n'umwe. Muyango yavuze ko yashidutse bakundana ariko atibuka uko byagenze. Ati twinjira mu rukundo bya nyabyo hari muri Kamena hafi Nyakanga 2019, yari yatandukanye n'umukunzi we Didi Doll kandi nanjye hari hashize amezi arenga atatu ntandukanye n'umusore twakundanaga. Hanyuma se Muyango iby'amashusho ya Kimenyi yagiye hanze yambaye ubusa igitsina kiri hanze we yabifashe ate? Muyango yavuze ko atajya yita ku hahise uwo bakundana, yagize ati wabona ni nacyo namukundiye ntawamenya, njye nizera ko urukundo rutita ku mateka, nanjye hari ibyo yanyumvagaho yanabonaga ntabwo nakwikunda ngo numve ko nakundana nawe. Aya mashusho ahamya ko ariyo yatumye amenya Kimenyi bwa mbere, yagize ati twari turi kureba ya mashusho muri telefone y'undi muntu, hafi aho hari umupira wabo na Rayon Sport, byatumye njye kureba kugira ngo ndebe uwo muntu. Yongeye ati ngiye umuntu byamucikiyeho aho sinjya njyayo, ndavuga nti kamubayeho nawe ejo kazakubaho kimwe n'uko nanjye ejo kambaho, inshuti zanjye no mu rugo bose byarabatunguye ariko kubera ko bazi ko ntajya mfa guhubuka ntacyo bigeze bambaza baratuje. Reka noneho twinjire mu buzima bwa Muyango nk'umunyamakuru turebe uko yinjiye muri uyu mwuga n'uburyo ukora kugeza ubu. Mu ntangiriro z'umwaka 2023 nibwo twamenye amakuru ko Muyango yinjiye mu itangazamakuru nk'umunyamakuru mushya wa Isibo TV, aho yasimbuye Uwamwezi Mugire wamenyekanye nka Bianca wari usanzwe akora mu kiganiro cyitwa Takeover. Muyango rero yagiye kumusimbura nyuma y'uko yari amaze iminsi aseseye. Akimara guhabwa aka kazi, Muyango Claudine yavuze ko yishimiye ko yinjiye mu itangazamakuru abinyujije ku mbuga nkoranyambaga ze, yagize ati
izindi nzozi zanje zibaye impamo. Uko kera nyiri umunyeshuri nakundaga kujya imbere y'abagenzi banjye nkajya kubabwira amakuru kandi narabikundaga. Gusa uretse ibi n'ahandi hantu na hamwe hagaragara yabaye rigeze ahurira n'itangazamakuru, bivuze ko hano ku isi bo ariho yatangira urugendo rwe mu itangazamakuru. Uyu mukobwa akora mu kiganiro Takeover afatanya na MC Buryohe, akaba akora kuva ku wa mbere kugeza ku wa gatanu. Ngayo nguko ibyo ibya Muyango Claudine, umwe mu bagore badasiba gutitiza imbuga nkoranyambaga, uretse ko nubwo ari umugore akigaragara nk'agakobwa gato gafite itoto ameze neza. Ni nansoresha ikiganiro cy'uyu munsi. Wakoze gukurikira Rwanda Today. Nitwa Oscar, dushime. Naho utaha Imana ibarinde.